Twasanze umugabo twari duturanye witwa Kanyabugoyi afite umuhoro n'inkoni. Shangazi yari ari imbere yacu, aramubwira ngo namuve imbere, amucira mu maso, ndabyibuka. Arangije abwira murumuna wa mama ngo naceho, araza amugezeho. Murumuna wa mama yari yambaye ijipo n'agashati, arangije aragafata, afata umupanga aragaca, aramubwira nagakuremo. Arangije amukanda amabere. Ndabyibuka, aramukanda cyane. Murumuna wa mama icara hasi, arangije aramubwira ngo aya mabere ni ay'Inkotanyi. Icyo kintu kirambabaza, iyo bigeze mu kwa kane kinza mu mutwe no mu bwonko, ariko nkomora igikororwa, ndazi ukuntu kimeze. Abwira mama ngo ntiyasame, arangije akimucira mu kanwa, aramubwira ngo namire. Mama wanjye aramira. Amazina yanjye nitwa Kaderi Gentille, papa wanjye ni Nzitonda, mama wanjye yari Muraza. Navukiye mu murenge wa Muringa muri aka karere ka Nyabihu. Jenoside yabaye ndi umwana muto, imyaka 6, ariko byose ndabyibuka. Ubanza muri icyo gihe nta bwana bwabagaho. Umwana w'imyaka 6 wo muri iki gihe, ntekereza ko uretse kugira icyo asaba ababyeyi be nta kindi azi, ariko njye ndabyibuka. Muri jenoside uko mbabwiye nari muto, ariko hari ibyo nibuka mbere ya jenoside ho gato. Mama wanjye yavukaga mu Bigogwe hariya mu Cyambara. Murumuna we yaje kumusura aturutse mu Bigogwe azanye amata, ahahurira na shangazi mukuru wa Kabyeyi. Kabyeyi atuye hano mu Mukamira, baramuzi. Aje kunywa amata murumuna wa mama yazanye, ahageze arayanywa. Thank you. Amaze kuyanywa, munsi iwacu hari urusengero rw'Abadivantisiti. Shangazi aramubwira ngo bagende kwiga indirimbo. Narabakurikiye tujya ku rusengero, tuhageze abigisha indirimbo n'ubu barayiririmba, ndayibuka, ivuga ngo ni iki watanze mwana wa Adamu. Bamaze kwiga indirimbo turazamuka. Tumaze kuzamuka twageze ahantu hari uruzitiro, ubu ngubu abatabizi ni igipangu, uruzitiro rw'imibiti, ntabwo nibuka ukuntu babyita. Twasanze umugabo twari duturanye witwa Kanyabugoyi afite umuhoro n'inkoni. Shangazi yari ari imbere yacu, aramubwira ngo namuve imbere, amucira mu maso, ndabyibuka. Arangije abwira murumuna wa mama ngo naceho, araza amugezeho. Murumuna wa mama yari yambaye ijipo n'agashati, arangije aragafata, afata umupanga aragaca, aramubwira nagakuremo. Arangije amukanda amabere. Ndabyibuka aramukanda cyane. Murumuna wa mama icara hasi, arangije aramubwira ngo aya mabere ni ay'Inkotanyi. Iryo jambo naje kumenya Inkotanyi neza ubu ngubu ngana gutya. Abwira murumuna, abwira shangazi ngo haguruka, ngo wowe ugenda iwanyu. Bari batuye hakurya y'iwacu, abantu bazi ku Gakamba haciyemo umugezi wa Ruhanga. Murumuna wa mama yari muremure cyane, Kanyabugoyi yari mugufi. Arangije agenda amukubita, akamubwira ngo niyuname ntabwo amugeraho, yambaye ubusa. Turagenda tugihinguka mu rugo, mama aramubona. Njyewe nta kintu yigeze ankora. Mama akimubona yikorera amaboko, akibona Kanyabugoyi mbona ubwoba burashize. Ndabyibuka murumuna wa mama yinjira mu nzu, papa ntawe wari uhari. Arangije abwira mama ngo muraza mu Bigogwe niho haba Inkotanyi, dufite n'amakuru ko basaza bawe bagiye mu Nkotanyi. Mama aramubwira ngo ya Kanyabugoyi, ngo ahubwo reka nguhe amata. Kanyabugoyi aranga, arangije arikonkomora cyane. Icyo kintu kirambabaza, iyo bigeze mu kwa kane kinza mu mutwe no mu bwonko. Arikonkomora igikororwa, ndazi ukuntu kimeze. Abwira mama ngo ntiyasame, arangije akimucira mu kanwa, aramubwira ngo namire. Mama wanjye aramira. Nari muto ariko ndabyibuka. Nibyo nibuka mbere ya jenoside. Tugeze muri jenoside ntabwo yatinze, hari mu gitondo ku itariki 7. Mama wanjye yari arimo asoroma ibishyimbo byitwa ruvuninkingi, arimo nkina na musaza wanjye nari hagati yabo. Umudamu twari duturanye witwa Donatille ariho, niba yaje sinzi, araza abwira mama ati muraza wamenye icyabaye? Mama aramubwira ngo hoya, aramubwira ati Kinani yapfuye. Kinani ntabwo nari nzi ngo ni iki, naje kubimenya ko ari Habyarimana. Ati se yishwe n'iki? Ati Inkotanyi zamurashe. Ati kandi kiriho ko nta mututsi uri busigare mu Rwanda, bose barabica. Mama yaje mbona afite ubwoba bwinshi, akibivuga hakurya y'iwacu ahantu uturuka mu Gasiza ujya ku Gakamba ku Kimotero, nakoze ubushakashatsi ndahagera, haturutse interahamwe, igitero cy'interahamwe barimo babyina, bafite imipanga, ibintu by'ibikoresho byinshi biteye ubwoba byo kwica abatutsi. Baramanutse bagera kuri sogokuru witwa Kanyamuhabana, Munyamuhabana, sorry, bahita bamutema umutwe bawuvanaho. Mama akibibona aravuga Donati ndagira nti wampishira abana njyewe banyice. Donatille yaravuze ati rero muraza, umugabo ntawe uhari, papa wanjye yarebye ajya mu nka. Mwese ndabahisha kandi barabitubujije ko nta muntu wemerewe guhisha umututsi. Mama aravuga ati hisha abana njyewe undeke. Donatira yaradufashe na musaza wanjye, Twaje kurokokana uwo musaza wanjye nawe niba yaje ntabwo mbizi. Baratujyana hagati y'iwacu no kwa Donatille hari inzu imwe witwa Bamporineza, babwira umudamu we witwa Matama ati: "Matama, wahishe abana bamwe?" Aramubwira ngo nta Mututsi umugerera mu nzu. Twaragiye batujyana aho kwa Donatille, afite umugabo witwa Bamfashe, wenda hari abamuzi, aracyariho. Turagenda na musaza wanjye na mama n'umwana yari ahetse, badushyira mu mutiba njyewe na musaza wanjye, mama bamushyira muri toilette, umwana yari ahetse. Bataradushyiramo ariko kwa sogokuru, sogokuru wanjye yitwa Karamira, abaturage bose b'Abatutsi ngira ngo niho bari bahungiye, tubona batangiye guterayo amabuye. Mama aravuga ati: "Tugume hano." Badushyira muri uwo mutiba njye na musaza wanjye, bagerekaho intara n'amasaka, mama wanjye aguma muri toilette. Uko nguko niko habaga induru, yewe tubatsembatsembe. Iyo ndirimbo ndayibuka. Musaza wanjye nkurikira bamushyira ku mugabo witwa Bitereriyo, akimubona niwe wamwiyiciye, yaje kumuranga. Ndashima Imana ko twamubonye, aruhukiyemo hano muri uru rwibutso. Twiriwe aho ngaho, Kanyabugoyi yagendaga kuri mama, ari mama yarapfuye, ari Kanyabugoyi yarapfuye. Nazaga kwibaza nkababaza ikintu bapfaga, kuko yahoraga iwacu. Araza aravuga ati: "Ndashaka Muraza, ndamushaka." Muraza ni mama wanjye. Abwira Donatille ati: "Ndashaka Muraza." Donatille ati: "Ko ntawe uhari?" Ati: "Umuryango wa Nzitonda nta n'umwe turica." Ati: "Kuri lisite twishe ntabwo bahari." Barasaka mwabamfashe aho twari twihishe. Ndabyibuka ku mwana w'imyaka 6 akagira ubwoba bungana gutyo. Bajya muri plafond barasaka, baradushaka baratubura. Biterereye arababwira ati: "Ntacyo, umuhungu we mukuru ntamwishe." Baradushaka baratubura. Twiriwe aho ngaho niko bari kwica abantu kwa sogokuru, turi kubyumva. Nshaka no kuva muri uwo mutiba, mama araza nkubita urushyi ngo mama. Twiriwe aho ngaho burira, papa wanjye araza, yari avuye mu nka ahantu bita muri Mabenga. Araza ageze kwa Bamfashe, ijambo numva yavuze, yaravuze ati: "Se Bamfashe, nta n'umwe narokoye?" Aramubwira ati: "Abana bari hano na nyina, ariko mukuru wabo yapfuye." Ati: "Se biraza guhoshorokana ibisanzwe?" Undi aramubwira ngo: "Ya, nta Mututsi usigara mu Rwanda, ahubwo nk'inshuti yanjye mwahungira mu Bigogwe mukareba." Bamfashe yarampetse, papa aheka musaza wanjye na mama yarahetse undi mwana, turagenda. Bamfashe araduherekeza turagenda. Twanyuraga ku mirambo myinshi, hari aho Bamfashe yageze anshyira hasi amfata akaboko. Hari umumama bishe umwana w'uruhinja atamiye ibere. Ndabyibuka umwana arira. Turakomeza turagenda, ririya shyamba ubanza babaga batararihinga, tujya ahantu bita mu Biyuzi. Bamfasha asubira yarababwira ati: "Urabona ko mu Cyambarana hari uko, urabona imiriro yarakaga, induru, abantu barira cyane, bavuza induru, imbwa, inzara, inyota, abantu mwe abaruwariraye." Mama aravuga ati: "Hano mu Biyuzi hatuye Senge, tujyeyo." Bamfasha aravuga ati: Yari yangiye nako turagenda. Papa yari ahetse musaza wanjye, amfashe akaboko, tugiye kwa shangazi wa mama. Tuhageze, shangazi wa mama yamenye Muraza, ariko bari bamuciye amaguru. Avuga ati: "Muraza." Turagenda, tugera ahantu ku kagwa hariya mu Bigogwe, tuhahurira na muyomba wanjye, aracyariho, Bizimana. Ntabwo nzi icyo mama yirahiye kugira ngo muyomba mumenye. Aramubwira ati: "Mura, twashize." Iyo nduru wumva niyo mu Bigogwe, hano mu rusengero rwa Cyambara, bari kubatemeramo. Mama aravuga ati: "Ndananiwe, ndananiwe." Muyomba afata umwana mama yari ahetse, afata mama akaboko, turagenda, tujya ahantu muri Musonga, tuhasanga abantu benshi, benshi, benshi ba muyomba wanjye. Aravuga ati, ubwo hari mu rukerera ku itariki 8, bakibona mama niwe mudamu wari urimo abonwa na basaza be. Mama yarwaraga itako, ariko nari nzi ko hari Abahutu babimukoze, ariko bambwiye ko yari arimo abyara agira ikibazo. Tuhahurira na mukuru wa papa. Mukuru wa papa afite abana 9, nta n'umwe yari yarokoye. Arambika izina nibuka muri abo ba muyomba banjye. Izina nibuka muri abo ba muyomba banjye ni izina Kalisa. Kalisa musaza wanjye, warokotse ute? Ati: "Muri ntabwo narokotse, turacyapfa." Ijambo numvishije ngo tujye muri Zayire. Twaragiye, duca ku mirambo, inyota. Hari aho nageze ngira inyota, ndabyibuka. Hari mubyara wanjye ariho ubu ngubu, aba muri Amerika. Ngo nasabye mama amata, ngo arambwira ngo ntayo. Ngo ndamubwira: "Se niba nta mata, nta n'amacunda?" Mama wanjye yarapfukamye ahantu inka yari yakandagiye, ayoza amashyi, arampa, ndanywa, ndabyibuka. Twaragiye, tugera Busasamana, Akarere ka Rubavu, turi kumwe n'abantu benshi cyane. Turamanuka, hari umwana twari turi kumwe, ntabwo nibuka ngo ni uwande. Duhura n'igitero cy'Interahamwe, uwo mwana ariruka asiga abandi, turatatana. Abari barageze muri Congo, ariko ntekereza ko batari banahazi neza, kuko hari hafi ngo tugere muri Congo. Baravuga ati: "Rero uyu mwana twe kumusiga ari kurira," kuko yarariraga ukabyumva, avuze induru ngo baramusize. Baravuga bati: "Reka bamusigare hano mwicaye, bamwe basubire bazana uriya mwana." Twaricaye, niho igitero cyadusangaga cyinshi, benshi, Abatwa. Ndibuka harimo n'abasirikari b'abazungu bambaye utugofero tuno twa minuwari. Ndabibuka, ndabibuka cyane, ntabwo nabibagirwa. Baratugota, batugose barabwira bahereza ibyo bafite byose, bahereye kuri papa wanjye. Papa yashatse kubarwanya, yari afite icumu ashaka kubarwanya, arangije bamutera icumu mu nda, bararishingura, ndabyibuka. Papa ikintu yavuze, yaravuze ngo ndapfuye. Barabatema, ndeba n'amaso yanjye barabatema. Aravuga ati: "Rero ntabwo twabasoza, mugende mubagerekeranya." Barabatema, fer à béton, amasuka, barabatema, barabatema. Umuzungu araza w'umusirikare, aravuga ati: "Uriya mudamu ni mwiza, mama wanjye, ntimumwice." Kandi nk'uko byagenze, yamufashe akaboko, bamwatse umwana yari ahetse. Umudamu w'interahamwe afata isuka, aramukubita mu mutwe, umwana arapfa. Narabirebaga n'amaso yanjye. Arangije, uwo musirikare araza, afata mama akaboko, aramubwira ngo: "Uri mwiza." Arangije aramujyana. N'iyi saha ndacyamutegereje. Njye na musaza wanjye na Muyomba aracyariho, twambarute, baratubwira ngo: "Mugende, ntacyo muzimarira." Rangije turagenda, mureke duca mu muringoti. Barote yari asa n'ahandutaho gato, aragenda, duca mu muringoti, baza batwirukankaho, baratubura. Twari kugira ngo tuzarokoke, twubake u Rwanda rwacu. Twaragiye, baradukurikira cyane, baratubura. Arangije amaze kutubura aragenda. Aho twageze, twasanze twumvishe inka zabira, turavuga tujye kureba. Tuhageze usanga ngo ni ku mugabo witwa Rusesa, baduha amata. Nkigenda, papa mukuru ntabwo nzi ukuntu yarokotse, na Muyomba Bizimana. Na Muyomba Bizimana n'umugabo wa Mamudogo witwa Gapira, nabo bari muri abo bantu bicwa. Ntabwo nzi ukuntu bahavuye. Bakitubona ati: "Abandi bashize." Papa mukuru yaradufashe, aratujyana, aracyariho, ndamushimira. Tujyana ku Cyeshero, ntabwo twahamaze igihe kirekire, bahise bavuga Inkotanyi zafashe u Rwanda. N'abantu barabyishimiye ko aho ngaho twahagiriye ubuzima bubi bubi. Naje kurwara uruheri, bakajya babwira papa mukuru ngo nanjugunye. Ikirayi kimwe twakigabanaga turi batanu kandi tugahabwa. Ntabwo banjugunye, bahise bavuga ngo tugaruke mu Rwanda. Duca ku mupaka wa Rubavu, twahasanze Inkotanyi zo kabyara. Nyamara ukuntu tubashimira. Baduha amata, baduha amata, nibwo nari nkibona amata y'Inyange. Yabaga ari mu bikarito, kwasama ntabwo byari byoroshye ngo umire. Nari nambaye agakanzu gacitse, ndakibuka ko mama yanyambitse ari muri icyo gitondo, karacitse, kari mu inda. Umusirikare w'Inkotanyi abona ngira ngo ngiye gupfa, nari ndwaye, akuramo ikoti rye aramfubika, akuramo iyo kanzu. Papa mukuru yari yambaye ibirenge, bamuha inkweto, baramubwira ngo: "Muhumure, muhumure, ntabwo mugipfuye, muhumure, twaje." Twaraje rero, twaraje. Nyuma yaho nyine byari bikaze, kujya wicara utegereje nk'uko nababwiye ngo ntegereje mama, hari n'abandi bari babategereje nkanjye. Kutumara ibyo bikomere ntabwo byari byoroshye. Muri ubwo buzima twari turi mu bwihebe, ariko reka nsoze nshimira Inkotanyi zo kabyara. Numvaga kera nzajya mu gisirikare, ariko ntabwo byankundiye, ariko ndabakunda, ndabakunda bihebuje. Turashimira rero FPR Inkotanyi, w'Imana yo mu ijuru yo kabyara byibandindira, ibarinde. Nk'abantu mwe, byari bigoye, baratwigishije, tujya mu ishuri, turoga, turacya. Murabona ko ntacyo mbaye, ndi umumama, mfite abana, mfite umugabo, mfite akazi, ntacyo mbaye kubera Inkotanyi. Turashimira ubuyobozi bwiza budahwema kutuba hafi, buyobowe na Perezida wacu Nyakubahwa Paul Kagame. Kuraje, tubari inyuma. Abapfobya jenoside ndababwira ko ntacyo bazageraho, natwe ntabwo ari impuhwe zabo kuba tukiriho. Biriya birirwa bandika, rubyiruko nshuti zanjye, batunganya imyaka n'abanduta n'abonduta, natwe tuzi kwandika, tujye twandika. Byabaye mbireba. Soza bashimira namwe mwaje kudufata mu mugongo, mwakoze.